hari igihe yigeze kuvuka ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi. Hari imashini nini zaguzwe zishyirwa ahantu hitwa Jabana, niba mbyibuka neza. Abantu baragenda babwira abana ngo ibimashini, ngo bazanye ibimashini bisya Abahutu, kugeza ubwo abana bose basigara bavuga bati mu Rwanda ntitwajyayo. Ariko njye ngira ngo hari uwo nguwo already yarangije kuza, yaje hano mu nama y'umushyikirano. Hari n'abandi bavuye muri Zambia, hari n'abandi bavuze ngo ubwo Evode yagiye bamufunga natwe tuzataha. Hari abagabo bahoze ahangaha, bahoze bafite n'imyanya ikomeye ahangaha, ntabwo ndi bubavuga, ariko njye bajyaga bambwira ngo wowe ngo tubone n'amakuru ya intelligence yahariya ngo ugeze n'i Kanombe bitakabo kandi agiyeho babiyora. Aba bantu ni abantu bari aho ngaho gusa bashyiraho za guverinoma zo kuri internet. Ubaha twagiye tuyobora za minisiteri nyinshi tuta n'ubu ngubu hari abagihari bakiziyobora. Umuntu akayobora minisiteri virituwere bakakubwira, umuntu akakubwira ukaba aho ngaho ukayobora minisiteri ya businge hano uri hariya kuri interineti. Hari abayobora za, hari abayobora za beneri, hari abo bantu bose, abantu ngo bafite za PhD. Umuntu akababwira ngo umuntu akaza akakubwira ngo njyewe ngo wamupopira ngo muri RDF ngo buriya amupopira dani Kagame. Turavuga ubumwe bw'Abanyarwanda abantu barimo bageraho kubera ubuyobozi bwiza burangajwe imbere namwe Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubuyobozi buzana buri inclusive, buzanamo buri wese, n'uwakosheje na Evode n'abandi bashobora kuba wenda bafite amateka adasobanutse, ariko nkibaza ko nkibaza yuko ikintu gikuru mwarebye ari ukureba ngo ikiduhuza nk'abanyarwanda kiruta icyo twapfa. Turavuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda, hari igihe ahangaha abantu bayoboye iki gihugu bo bigishaga ubumwe bw'Abahutu. Ubumwe bw'Abahutu ntibwigeze bunabaho kuko ntibunashoboka, bushingiye ku kiza. Ariko abantu baravuga ngo ubumwe bw'Abahutu, ugasanga abantu rwose biri muri disikuru ya Perezida Habyarimana, abantu bakazumva zigahita, abantu bagakoma amashyi bati ubumwe bw'Abahutu, ubumwe muravuga ubumwe bw'Abanyarwanda. Ibyo ni ibintu byabayeho biri mu mateka ntacyo mpimba. Ibyo byose icyo byagejeje ku gihugu mwarabibonye Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko icyo nimera impamvu nari mvuze ngo na Evode n'abakosheje, I have criticized your government but I believe in you and I still I'm still believing in you, Your Excellency. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu, banyakubahwa bo mu nzego zitandukanye mu buyobozi bw'igihugu cyacu, bansabye, sinzi niba umuntu yabyita ngo ni ikiganiro, ariko bansabye ngo ngire icyo mvuga kuri ku rugendo rw'imyaka 20 ya Unity Club. Turavuga ubumwe bw'Abanyarwanda, abantu barimo bageraho kubera ubuyobozi bwiza burangajwe imbere namwe Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ubuyobozi buzana buri inclusive, buzanamo buri wese, n'uwakosheje na Evode n'abandi bashobora kuba wenda bafite amateka adasobanutse, ariko nkibaza ko nkibaza yuko ikintu gikuru mwarebye ari ukureba ngo ikiduhuza nk'abanyarwanda kiruta icyo twapfa. Hanyuma ubu turavuga ubumwe bw'Abanyarwanda, nta muntu mwigeze mubuza gutekereza uko ashaka gutekereza, ariko vision yanyu ni ukuvuga ngo different views, different opinions, one direction. Turebe ukuntu
abantu batahiriza umugozi umwe turavuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda hari igihe hangaha abantu bayoboye iki gihugu bo bigishaga ubumwe bw'abahutu ubumwe bw'abahutu ntibwigeze bunabaho kuko ntibunashoboka ubushingiye kukiza ariko abantu baravuga ngo ubumwe bw'abahutu ugasanga abantu rwose biri muri diskuru ya perezida Habyarimana abantu bakazumva zigahita abantu bagakoma amashyi bati ubumwe bw'abahutu ubumwe muravuga ubumwe bw'abanyarwanda ibyo ni ibintu byabayeho biri mu mateka ntacyo mpimba ibyo byose icyo byagejeje ku gihugu mwarabibonye nyakubahwa perezida wa repubulika ariko icyo nemera impamvu nari mvuze ngo na Evode n'abakosheje I have criticized your government, but I believe in you. And I'm still believing in you, Your Excellency. Kuko ntabwo ijambo rimwe ryo mwavuze rikomeye mu mujyi wa Toronto, twari turi muri Rwanda Day. Ubundi iyo ngiye gukotinga umuntu ngomba kuba narebye neza ku rupapuro kugira ngo ntibeshye ariko nkunze kubikora ndimo kwandika. Ariko mwaravuze ngo ntabwo twasubiza ibihe inyuma ntabwo twasubiza amateka inyuma dufite amateka mabi ariko nayacu ariko dufite ubwenge n'ubushobozi bwo kugena ejo hacu heza ejo habengerana kurushaho hashininga nk'uko iki gihugu from zero to something murareba ukuntu ahantu twicaye ari heza njye nibuka muri 94 mugihagarika Jenoside nyakubahwa perezida wa repubulika n'ingabo mwari muyoboye ntabwo nigeze nibaza yuko nyuma y'imyaka ingana gutya tuzaba turi igihugu abantu bose baza kwigiraho ejo bundi twakiriye delegation yo muri Central Africa abantu batubwira bati mwabigenje gute kugira ngo abantu biciwe nabishe bashobore kubana Unity Club ifite aho ihurira n'ibi byose kuko hari agatabo bampaye ngerageza kumenya ngo Unity Club mission na vision ni iki nizihe nibihe ndavuga ku tuntu nka tubiri abafite utwe dutabo hari ku rupapuro rwa 18 handitse ngo kongera kubaka ubunyarwanda ku rupapuro rwa 22 ho navuze ngo gukomeza kwiga no gusangira amakuru muri kongera kubaka ubunyarwanda abantu baribaza ngo ese ubundi ko numva ari ukongera kubwubaka bundi bushya bwasenywe n'iki ni igiki cyatumye busenyuka hari ibiza by'ubukoroni hari ubuyobozi bubi repubulika ya mbere na repubulika ya kabiri hari iby'abakoroni nyine biraho ngaho ariko dukwiye no kuba tureba twebwe nk'abanyafurika muri rusange hari ingeso imwe nabonye abanyafurika benshi bafite banga gufacinga ikibazo iyo bakireba bakavuga ngo ariko ngo by time ngo kizazimira cyangwa se ngo this problem will disappear bakanga gufacinga ikibazo bakavuga ngo cyangwa se buri akanaka arimo kubikora niba wowe utabikora ukavuga ngo kanaka arimo kubikora cyangwa se uti nzabikora ejo ikibazo kigakura kikabikigugu nyakubahwa perezida wa repubulika ibintu mwakoze ni byinshi ariko ikindi nibuka mwaravuze muti Rwanda has changed for good and forever ntabwo nibaza ko abantu bazasubira inyuma ibyo navugaga byo bijyanye n'amateka kuvuga ngo abantu kongera kubaka ubunyarwanda ntabwo ibyo byashoboka abayobozi abantu bari mu nzego z'ubuyobozi tutabigizemo uruhare jyewe nibaza ko Unity Club kuyibamo bambwiye ngo urugendo rw'imyaka 20 ariko ndavuga ngo ntabwo ndi buvuge urw'ibiri ariko umuntu agiye akareba ibyo mwakoze ni ibintu n'ubundi mubona bigiye bihura na programu zanyu nyakubahwa perezida wa repubulika kuko unity in diversity kuvuga ngo abantu benshi bafite ibitekerezo bitandukanye bafite amateka atandukanye bashobora gushyira hamwe bashobora kujya hamwe ariko nta nubwo twakwicara ngo tuvuge ngo ibintu jyewe hari ikintu kimwe cyanteye agahinda ndi muri Canada umuntu wize rwose najyaga ngira ngo ni abantu binjije wenda nk'uko abantu babivuga umuntu ufite PhD ngira ngo kaboneka aramuzi twajyaga tubikritisizinga cyane minisita kaboneka yigeze kumbwira ngo kimwe mu bintu yenjoyinga ngo bimunezereza ngo ni ukubona umututsi umerewe nabi
abo bantu baracyahari baracyahari rwose bafite za PhD kandi bakubwira ko bize abantu bumva ko hari abantu badafite n'uburenganzira bwo kubaho nkibaza ko rero Unity Club kugiyewe ko nayibonye ni forum yo gutangiramo ibitekerezo umuntu akagira na n'iyindi kuko jyewe icyo natekereje cyane nibajije ngo ariko mu bantu nigarutseho mu bantu mu baturage miliyoni 12 kabineti irimo abantu batarenga 30 kuvuga ngo muri abo bantu 30 nawe urimo ushobora kubona his excellency live ashobora kukugira inama ashobora ku nge nkunda kugirwa inama nyakubahwa perezida wa Repubulika nimwumva hari ahantu natangiye guteshuka ku nshingano cyangwa se ku muzangira inama nkunda guhanurwa kandi nkunda gusubira ku murongo nge ngatekereza yuko ari ibintu nibaza yuko ari byaranguye no gusobanura ndavuga ngo nta jambo ryasobanura ibyishimo mfite nta jambo sinzi ko nabashimira ariko nkavuga ngo icyo nabizeza ni ukuvuga ngo I will do my best for this country nkavuga ngo with commitment we can build something together ibintu bivuga ngo abantu navuze kubiri kuri page ya 22 bivuga ngo gukomeza kwiga no gusangira makuru ayo makuru agombye kuba meza ati hari ikintu kitwa ikinyoma nyakubahwa first lady yavuze mu gitondo ari saa 3:04 kuri uyu munsi yavuze abantu ngo bagenda abantu bakwira basebanya bakwirakwiza impuha bavuga igihugu ko kitari bahisura igihugu kidakwiye kuba gifite ariko noneho tugera n'umugisha kuko dufite nabandi bavuga u Rwanda uko ruri ikindi kintu nkurikije ibyaberaga hano kigize iki dukwiye kuba tunatekereza hari umuntu igihe aha genocide yari itangiye umuntu w'umufaransa witwa Alain Juppé ni umuntu nzi ko wanga u Rwanda mu buryo budasubirwaho yigeze kuvuga ngo inigere vient de crater entre les Hutu et les Tutsi ebako genocide byaberaga mu Rwanda yari intambara yabangwa abahutu n'abatutsi barimo kurwana ngo batangiye kurwana hanyuma aba bantu nanone twakongera kureba uko ibintu bimeze muri iki gihe ikintu mwaduhesheje agaciro nk'u Rwanda nk'abanyarwanda hari igihe abantu bumvaga Ubufaransa ukumva umuntu aravuga tse ko ari igihugu cy'igihangange noneho turashize turarangiye abantu kubaho mu bwoba umuntu unagahinga ubwoba agafumbira ubwoba akabagara ubwoba agasarura ubwoba ngo abafaransa bafaransa ariko ikintu ntekereza nuko twebwe tunafite case against them bo nta case bagira ariko twe turayifite rero nkibaza ko wenda abantu nyakubahwa perezida wa Repubulika mu myumvire yanjye muraza kumbabarira umubano jyewe nta n'uwo mbona n'ibintu byo gukomeza kuko twakomeza wenda ngo kwihangana ku mubano mbona udafite n'icyo ushingiyeho jye mbona nabyo ari ibintu bigoye ariko nk'uko mwakomeje kuduhesha agaciro nuko u Rwanda ruba icyitegererezo cy'ibindi bihugu igihugu kizi kwishakamo ibisubizo kuko icyo nzi cyo nuko mwaduhitiyemo kubaho niba tugomba kubaho nitubeho kuko buriya hagati y'urupfu n'ubuzima si nibaza ko hari ikindi gihari hari abantu rero bahitamo gufata akaguru kamwe bakagashyira mu mva akandi bakagashyira mu buzima ntabwo ibyo bintu nge ntekereza ko mwigeze muduhitiramo gutyo mwaduhitiyemo kubaho kuko kubaho ari uburenganzira bwacu nk'abanyarwanda jyewe rero nkumva ko ibyo mwakoreye iki gihugu ari ibintu umuntu atabona uko asobanura hari igihe abantu bamwe bareba Kigali hari abo woherereza amafoto bakakubwira ngo aho ntabwo ari mu Rwanda
nanjye ngarutse mu Rwanda nasanze harahindutse hari politike yanyu ya yindi twavuze ya inclusive cyangwa se izanamo buri wese muri Rwanda Day buri gihe murabikora mukajya guhura n'abanyarwanda baba hanze y'u Rwanda nubwa mbere ngiye mbona leta ijya gushaka abana abana barimo babeshywa baba mu mahanga leta muri resources zayo nkeya ifite ikavuga ngo reka tugende kureba bari abana b'abanyarwanda kuko hari igihe nagiye muri Canada abana bigaga muri kaminuza zimwe muzikomeye muri Canada hari nk'umwana witwa Megi wiga muri kaminuza yitwa Megire wigeze ampa ambwira atari ko hari igihe higeze kuza imashini hano hari igihe higeze kuvuka ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi hari imashini nini zaguzwe zishyirwa ahantu hitwa Jabana niba mbyibuka neza abantu baragenda babwira abana ngo ibimashini ngo bazanye ibimashini bisye abahutu kugeza ubwo abana bose basigara bavuga bati mu Rwanda ntitwajyayo ariko nge ngira ngo hari uwo nguwo already yarangije kuza yaje hano mu nama y'umushyikirano hari n'abandi bavuye muri Zambia hari n'abandi bavuze ngo ubwo Evode yagiye ntibamufunga natwe tuzataha hari abagabo bahoze ahangaha bahoze bafite n'imyanya ikomeye ahangaha ntago ndi bubavuga ariko nge bajyaga bambwira ngo wowe ngo tubone n'amakuru ya intelligence yahariya ngo ugeze ni Kanombe bitakabo kandi agiyeho babiyora aba bantu ni abantu bari aho ngaho gusa bashyiraho za guverinoma zo kuri internet ubaha twagiye tuyobora za ministeri nyinshi tuta n'ubu ngubu hari abagihari bakiziyobora umuntu akayobora ministeri virtuelle bakakubwira umuntu akakubwira ukabaho ngaho ukayobora ministeri ya businge hano uri hariya kuri internet hari abayobora za beneri hari abo bantu bose abantu ngo bafite za PhD umuntu akababwira ngo umuntu akaza akakubwira ngo njyewe ngo wamupopira ngo muri RDF ngo buri amupopira dane Kagame noneho ikibazo abo bantu rero bose urababwira uti nimunyere ku bushobozi mufite bwo gukuraho leta ya Perezida Kagame mushyira umushinga ku meza tuwusesengure turebe uburyo uyu mushinga ushoboka hanyuma nyuma y'imyaka myinshi icyo naje kubonamo ni ukuvuga ngo icya kindi abongereza bavuga ngo if you can't beat them join them rwose twagiye tujya mu ntambara z'amafuti hagira ngo rero nyakubahwa perezida wa repubulika mbashimire kuri uyu mwanya mumpaye ariko nkibaza ko tuzakomeza kuganira no mu zindi framework ariko icyo nibuka ko mwambwiye ndongera mbigarukeho enjoy success and challenge niko mwatubwiye mutwakira muri cabinet ngira ngo ibintu byose ntibihora ari success kuko ngira ngo muduhe inshingano kugira ngo tubafashe gukemura ibibazo iki gihugu gifite icyo dukwiye kuba tureba nk'abanyarwanda no kureba ngo where is Rwanda going iki gihugu kirerekeza he murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika.